nuko bagenda babishishura reba nawe aha yashishuye aha yashishuye ariko iyi nzira asa nabi reba nonza abana birirwa bakiriramo umupira w'inyaye do ubu naha nicaye nkenye kiro gitenye namba no sahano iyi nzu nyinjiramo yari imeze aha ni wawe ndabyemeza ni kwa musaza wanjye yego kwa musaza wahindura wizana ibindi by'ibibazo ngo umwanda ngabana ngo banyaye ngo cyane ugasanga barakiri ubu se nacane ugasanga ironjirira riwe ejo bundi ko nahashye inyama nkazigura ngiye nafuriye sangira nawe nakobotse sangira nawe bankoreye iki ese ko buri yuko nakazugi yari ibitse Shamana no mana no none niba urumba hatari ubu umuntu ngana nkanjye ufite abana bangana kuri turanyara sera bakajya kuburise uburse nyine zama nundi ndakubaza ubone waramagana mukecuru cyangwa amagana n'umugabo wawe muvugana ntago wakabaye wowe waranyura ntago wakabaye warananutse gutyo warumagaye kandi uri iwawe mwese mudukurikiye ni kuri Keza TV show bisanzwe nongeye kubasaba mbifuza gukomeza kugira ibihe byiza mwese tubana umunsi kundi uyu munsi rero turi kwa Rasheli ariko ntago wakiri kwa Rasheli gusa kuko hari undi basigaye babana ariko nkuko tuhazi nyine ni kwa Rasheli twabasuye ngira ngo muzi ibibazo bimaze iminsi mu rugo wabo ariko nubundi bikigeretse nubundi bitarakemuka umunsi twasuye kugira ngo turemenye uko mu rugo babanye uko byifashe uko baje gukemura ikibazo niba baraje kumvikana cyangwa niba byarakomeje kwanga uko urabana tubasanze mu rugo bose bari kumwe uko biri kose bafite uburyo babikemuye nk'abantu bakuru navuze rero ntireka mbasure turebe uko bimeze mu rugo uko babanye byose uko bimeze uko byifashe mu rugo nimba barabashe kubikemura nk'abantu bakuru twashima Imana arashe umeze ute ndaho uraho umeze neza turaho nyine mu rugo nk'abagore babiri tumeze neza ko bangiye ngo nk'abagore babiri mwese no kubibona nyine murakomeye umeze ute mabuja ndaho n'induru nyine nuko ese nduru n'indu yitangira kuvuze ngo turaho n'indu ni nyirurugo nyine muramukazi wanjye ntubu mubona ariko se kandi ndavuga ngo ni muramukazi we nkubu ni ndeka nawe nkubaze hano usanzwe uhagenda papa tutakibanga ataragenda urahazi n'ubu ngubu urahazi reba ku nunzisa tkewe ugeze usanga nunzisa gutya kuba watangira kuza muri uru rugo nyine nawe reba ku nunzisa nuko wayisangaga inzi sigaye isa nabi reba izisuta do ibi bintu byose abana be nuko bagenda babishishura reba nawe do aha yashishuye aha yashishuye ariko iyi nzira asa nabi reba nonza abana birirwa bakiriramo umupira w'inyaye do ubu naha nicaye nkenye kiro gitenye namba no sahano iyi nzu nyinjiramo yari imeze niba bayahamenye muka nyinjiramo yari imeze umwanda ke watubanye umwanda uyu mugore yaraje na nyina babifitanyije kuko umwana ashobora kuza kanduza hano hantu mama we yabibona akavuga ati abana banakoze hano hantu barahanduje kandi twasanze hasa nezerekana nahakuri we niyo bahanduje ikimenyimenyi arahihorera waramubwira ati se abana kubanyaye hano akakureba nkaha bimeze akureba n'ikimbwa yanze ni ikibazo ndumva ngiye kuzasara nta muntu kinsura n'ubu uyinjiye mu nzira ati Keza aranseka aha ni wawe ndabyemeza ni kwa musaza wanjye yego kwa musaza wahindura wizana ibindi by'ibibazo ngo umwanda ngabana ngo banyaye ngo mu ntebe we nta bana ugira ntago banyara niba abana banjye afite discipline n'umuco rega niyo waba warahaze wegeze usanga inzu yanjye isa gutya wegeze usanga intebe zito abana banyayemo gutya mabuja ihangane ni ke n'umwanda ukabije no mwanda kandi no hano mfite umwana muto yate turabizi kandi muto ndagira gutya ndabika ikinyemoro cy'umwana nacana ugasanga barakiri ubu se nacana ugasanga ironjirira riwe ejo bundi ko nahashye inyama nkazigura ngiye nafuriye sangira nawe nakobotse sangira nawe bankoreye iki ese ko buri yuko nakazugira nkubitira abana bawe mu cyumba kuki utazicunze ko nta kazugira inyama ngo yagize atetse inyama abana barazirya yego ibiryo kubirya ntago nabikoramo wari wabahaye se baraza bongera bagakoramo ngwiki wari wabahaye bagucinya bongera bakoramo cyane wari wagiye nafasha abana banjye nabawe mbagaburira ku meza hamwe ntago ngomba oya ntago ngomba abo ni bakuru kurenza abanjye sibyo
abana bakuru bagomba gucira bugufi abato none kuki bantu baganira kandi ari bakuru ahubwo ndashaka kukubaza kuki ufata niba utetse wenda nahari mu gihe nagiye gupagasa kugira ngo abana banje barye warangiza ugafata abana bawe kandi hano wenda nubwo tubanye dushyamiranye twese ni imiryango warangiza ugafata abana bawe uhishije ugashyira mu cyumba ariko njyewe iyo niriwe hano natetse mfata abana nk'umuryango nkashyira ku meza bagasangirira nzateke ikiro kimwe cy'igitoki cya teta katabashoboye wenda iyo mbatsi twatetse cyangwa ibijumba nsenge abana bawe kandi ari bakuru fata agasahani wabwate musangire utwo niyo yaba inusu abana b'imyaka 10 n'ingahe turyo tw'umwana w'imyaka 2 ntago wowe waba uri umubyeyi ku buryo nyine ntubahe niba ari amabera abiri nzafite ikinyamoro cy'umwana nguze cy'umwana w'uruhinja w'umwaka 1 n'igice ngiye abana b'imyaka 10 n'ingahe ese wowe wagura ikinyamoro kimwe none se ubushobozi mfite n'ubuhe ntago ikibazo ari ubushobozi ahubwo ikibazo mufite cyo ni cy'abana oya uza kugura ikintu umwana akagishaka wundi nawe yaguriye ahaha kandi abana n'abana yego ibintu mugomba gupfa abana byo mugomba kubyakira uzike abana ntabwo bazi ikibazo mufitanye iyo nzi ifite ibyumba bibiri aba muri cyo kwa mukindi ushobora kwegekaho gutya umwana akinjira kandi yinjira mu cyumba abanje ni bato abanye ndatabu bazi none niba ari bato sabwira abana biwe se tibana abana ni batoya ntago ari bakuru cyane ni bakuru ni bakuru ku buryo wavuga ngo ikibazo kibaye gutya ubu koko tuvugisha ukuri nge nzabaho nagura ikigemuro cy'umwana ngo kwera ko ndafite amafaranga yo kugura ibinyomoro byinshi by'abana bose oya wivuga ngo uzabura kutagura ikinyomoro amafaranga yo kugura inusu y'amata cyangwa se mujye muteranya yego duteranye se afite amafaranga afite iki ariko ubu bwakira nta n'igihumbi ninjije mu bukene none muri cyo gihumbi cyo guhaha ibiryo byo guteka ngo umurye uzaza tugira amata wagiye ugenda gake kisi dasakaye ibi bintu birandambiye uyu mugore yambyeyi wagiye gakeya ibi bingwiriyeho ko nawe byazakugwira ko nabihanga bibiri mu nanjye Imana yarangiriye neza yarankuye muri ubu buzima yarankuye muri uru rugo rwawe ukanyenera cyangwa abana bawe bagatambira iwanjye nanjye nabibatse mama yepi ikintu nkubaza ubona hari icyo nguhisha iyo nusu iyo nusu nigura ko ni ubushobozi reka manze nibwo bushobozi mba mfite inusu y'igitoki ugitetse ugashyiramo ibishyimbo ni washyiramo ibinyobwa ntabwo washyiramo n'amazi menshi basi ukajya upfa kwarura reka abana bakabona ko hari igitoki wayingabanyiriza abana 5 njyewe ikibazo mfite aka kanya aha nambangamira niba wenda yagiye akaza araza cyane araza ubwo ngo ndebera ngirido ngo ukuntu isa ngo ndebera ngo ukuntu inzu ariko umwanda w'umwana mama yepo umwanda uragaragara niba abana bose abawe bari hano abanje bari hano umwanda uragaragara ati mwabana mwe ko muri bakuru ko mutakoze isuku ubwo niba nahari aka kanya nkaba ntashye nuguhita dushyamiranya tugatukana none reka nkubaze abana karabe kucyata batoza umuco ababwira ati bana bangire hano ntago turi iwacu mugomba kujya mukora ibi njya sanze ndi kubibabwira ntago yava ko ndi kubatoteza ntago navuga ko batoteza ahubwo nabo mvuga ko urimo urabatoza yavuga ngo ntoteza abana bi we n'ahandi bagiye bakavuga ngo bibabwira ati mugire isuku njye murika kwanduza mu nzu ubatoza umuco njye ntago ari nzaza kubabwira ngo ariko se niba wenda yamenetse umwana ntabibone wenda mfite umukuru pe ariko abana b'imyaka 15 n'ine ubibonye ntago bavuga ati yewe wa mwana we ngwino uhanagure haye amazi urabimubwira akagusuzugura njye mva mu kazi naniwe urabimubwira akagusuzugura ibindi ni amazi gusa dore amazi ni nkari n'ibiyago wese uba wakoze iki nk'umubyeyi ntiwabibona njye mva mu kazi nze nkora pe n'inzu mwanduje njye mva mu kazi nze nkora pe inzu mwiriwe muboze yego nta byo gusimburanya ahubwo njye nimba niriwe hano ndahakora nataha ngasanga inzira asa nabi we kucyo atavuga ngo umuntu yakoze hano none abana banjye bahagize gutya reka nongere nsubiremo ngire gute makuru wese kuri gukuramo abawe abanje ni bato ntago wenda abo bato rero ni nabo babana oya none reka ari bakuru abana banjye ni batoya bigira ku ishuri bakaza saa 11 bagahita biryamye abanje nibo batiga kubera ibibazo baza kwanduza mana we mana iri mu ijuru yumva bababaye ukuntu na gahunda zimeze kenshi ikibazo kiraba n'abana no kuba mpari naramuzaniye abana mu rugo rwatanyeneye abana umwana ashobora guturuka hanze imvura yaguye agafata kuri ibi bido byo kumurya yego si ibintu byumvikana karifashe utamubonye mwamenya ngo nuwanjye cyangwa nuwe ariko kubera ka kantu mufitanye kuvuga ati nabo yego
ariko se kitiye tuvugisha ukuri abantu byishyira mu rugero bona ubureke n'iby'abana ndi umukobwa nkabara nawe uri umukobwa uganagura nkako gakwito kawe waza ugasanga ndakambaye wakishima none se uzafi iyo pantaro usange ndayambaye wakishima none se hari ikintu ntira cya kinsabe none se mfata igikoresho cyawe byose aho byabaye umwana byabaye intuzi byawe se yaba n'igitegisira gishyira ngo se ngo nyasanga nyine ndi kukubaza ibintu byose byarakobotse none n'ibyandi byandi ubu woze isani hano uzana ikiyiko uzana ibase uzana ndabitira kandi ubifite noneho matera narabyizanye noneho matera ke uyibonyeho mbega wangiriye nimwe umpa matera wanarira wangiriye mu matera wanarira mu cyumba cy'abashyitsi habamo matera ntigivamo wanarira inkari nyine abana banjye bayinyara baranyaye none mama we ntiyanavuga ati abana banyaye reka mbyuke nanike n'iyi matera aho basigaje mo kuzamo n'inyo reka mbwire iyo uri mu rugo rw'umuntu avuga ibyo ashaka sibyo akagusebya uko ushaka uri kumva nsebya ibyo ushaka uvuga ibyo ushaka ariko Imana irebe nakundaga kubikora ke nkaho ndabyutse nakumva inkari ziri gutamira nakinkura nkagutya nkumva inkari zabaye inkari nkagenda ngafite amatera uri gukingura hehe uri gukingura baranyira nyara se wabenya ari ibiki chamana no mana no se niba urumva hatari uko ubu umuntu ungana nkanjye ufite abana bangana kuri turanyara ku buryo ukingura urugi n'inkari ukazibona ziga Dego umwana ashaka kugira abana bese afite imyaka 12 ningahe ntago baba banyara ku buriri nibibaho umwana w'imyaka 10 akanyara ku buriri ariko ikindi bashaka kuhanyara mama we uko abagiye muri ibyo biraka ntanavuga ati reka nabona bakagira isoni zo kugira gute zo kuyisohora ikaborera he mu nzu nanone rero bibaye ari uko bimeze mama cyaba ari ikibazo kenda konsebya kumparabika iyo uri wabandi nukunsebyane no kumpaba kuntu rero ndagora bikani ninge ngakuyeho noneho ninge wagakuye ndebera ibintu naje sanga mamaze ibyumweru 2 hano ariko ibi byose ngo ninge wabyomoye akantu kose kamenetse ngo ningewe kuko ni muri uru rugo uri mu rugo rw'umuntu ntaga buri bibi akuvugaho urumva ntako ntagira ahubwo ntako witwararikamo kundi kuntu bimeze ke ntabwo byo nzabivamo byo guranshwana n'umuntu buri munsi dushwana akantu kanyengashyira hari nkabura ibintu byose iki rega ashobora kuba nawe atari nawe wabijyanye nabyo birashoboka cyangwa atari nawe wabyishe ariko nta wundi ninde navuga nyine ni kwa kundi ndi mu rugo rwawe duhanganye utanyeneye niyo mpamvu ibintu byose yakinjira agakubitiwe muri televiziyo kuko ari mwe muri hano nava karimwe yego kandi turengana ari n'umwana wawe wenda wabikoze mudari nakinga ariko mu gihe muhari ngasanga ikintu cyangiritse ni mwebwe mu rugo rwawe ufite umuntu mubana mutishindiranye mu tutanashaka mu gakiniranye mwembi nta hantu kimwe kibazo baba bakigejeje sinzi wenda simvuze mujye kurega mu buyobozi n'ahandi hose nyine baba ngo uvuge tubana ariko mu by'ukuri ngo tubana arambangamiye cyangwa se ntabwo tubanye neza kuko iyi mishyamirano mufite abamenye bajya kumva ejo byagenze n'iyishuni cyangwa umwana arapfuye iki bisarakomeretse ugasanga urusaku ruravutse ke rero urumva ntabwo muramukazanye vango ngiye kumuriga ngo mu buyobozi sinanabikora gusa ubwo nagenda mvuga ngo ngiye kurega muramukazi wanjye ubuse kundega birenze kumparabika ngo nyara mu buriri abana banjye baranyara abana banjye nibo bamena meza ke numva namujyana mu buyobozi ngiye kumurega uri kumva ariko ngira inshuti zanye nyinshi ese umunsi Imana ngiriye neza kankura muri urugo rwawe tuzajya duhura umvugishe nshaka ababyeyi bimbakuru kundusha ko ngende muto abakuru kundusha bangira inama nkababwira iby'iki kibazo urumva rero nanjye abangira bakambwira ati nibikomeza gukomeza rero rasheri bigakomera bikagera kuri level hejuru urabona niba twagiye gushwana umwe agateye kukwe undi agateye kukwe umwe yakoropa inzu ni ntayikorope umwe yasiga ibintu bimeze neza urumva rero ngiye nimba nabikomeje gufata izo ntera zingana gutyo uzashaka ikindi kintu nabikoraho cyangwa uzakora iki ntago ibyo ngibyo mbizi ndabitekereza narakubwiye ngo naje muri uru rugo nkurikiye musaza wanjye ari hese kadara nawe uhari ariko akakanya inzira cyariye kibazo ari
naza wakambwira ati None se- sohokera muri uru none se- rugo abatari baje kuhaba muri make yaje kuhaba yaje kuhibera ntago najya kurara hanze n'abana kandi hano none ushobora kuba wenda nanjye None ntiwarara naramufashe no hanze. gushyiraho n'icyondo Ntiwarara hanze cyane pe. naramufashe no gushyiraho n'isima niyo mpamvu usibye ko nibyo waramufashe? bitwana none se uru rugo rwinjiyemo rutuzuye yego Eh. nararwubakanye none ndaza ndarutaha yego Natashye mu ntabwo rwuzuye. twarwubakanye ahubwo vuga ngo wowe watashye mu rwuzuye niba rero waratashye mu rwuzuye genda gake iyi si ntabwo isakaye ku mutungo nyine mwavanze na- ubu gutya nyine uyu mumama hano hariho itafari rye izi nzu wasanga musaza we yarubatse akagera hagati bikamunanira kuvuga umunwa ugasanga wiyakuze umunwa nzi ko ntabyo nasanze wazamuhamagaye ko ukamubaza naje twicara hasi ku mukeka tukisasura mu mukeka none se udafite inzu wari kuwusasa hanze nyine ndabuze ibyo byose kuri n'urugi rutabagaho habagaho ibyugi biriya by'ibiti komera ibi ninde ariko byari birimo ariko byari birimo wabishyizemo se nyine byari birimo urabyemera ko waje ubisangamo nako ndakamiye sinari nkazi bishoboka ko iyi nzu kuba ayirimo bishoboka ko nawe hari uruhare waba waragize. rega iyo muri iyi miryango mwumvikana ntabwo Baramuzi umusaza wanjye baramurema. yampamagara akambwira ati yewe sha nakoresheje wenda abafundi 3 wenda mbonye abafundi 2 ntago wandusha wenda 20 cyangwa 30 mbe nakihembera umufundi ntago nayamuha none ubwo hariho 20 ku buryo najya gufata abana nkabaraza hanze cyangwa nkaba imbobo ku muhanda mfite musaza wanjye kandi wenda noneho nyine umugore ku mafaranga yariho ku mafaranga yagiye ajya azanaho ubwo nyine aje kudusohora ku mafaranga ntago njye ndi kugusohora ku mafaranga yariho hano njye ninjiye muri iyi nzu nkusaba imbabazi nkubwira ni umugabo twashwanye siko ninjiye muri iyi nzu nkusaba imbabazi nkwinginga ukanga kunyumva ndavuga nisa nibanze kunyumva kandi mfite abana kandi aha kwa musaza wanjye ugomba kuburi byanashoboka kubera amafaranga wagiye ushyiraho inzugi washyize intebe waguze ibyo wibyitaho cyane niyo mwana yashyiraho ni ku muvandimwe wanjye kandi abantu babaho bagize ute ntabwo umuntu yigira ku giti cye wa mubyeyi we rero genda gakeya Imana imfashe ingirire ubuntu mbona amafaranga nshaka inzu yanjye dutandukane neza tujye duhura no mu nzira dusuhuzanye nka muramukazi wanjye abana nibaza mbabwiye ni mujye gusura kandi udafite gahunda yo kugenda nta gahunda ufite yo kugenda ndayifite nanjye ntabwo nkeneye amafaranga yawe ariho ngo uze uvuga ngo abana banyaye ngo abana bamenya ibi ngo abana ngo bagize gutya ntabwo ibyo mbikeneye nanjye ntabwo mbinshimishije nk'umuntu wari wubatse urugo rwanjye sibyo nawe byazakubaho ukanayisiga hakazamo n'undi ndakubaza ubone warangaye gutyo mukecuru cyangwa uhamagare n'umugabo wawe muganire nzabikemura nahamagare bo ngo baganire yarandambiwe ariko nabe yihanganye impamvu n'umugore mbere ko ari n'umunyamitwe iyo ngiye nko guhamagara wenda nk'iwabo nkati ngiye guhamagara mukecuru induru zanjye nawe nta muntu uzizi nanjye batazavuga ati se kuki mutatubwiye nyine mama w'umugabo ngo ni mabukwe ko mutatubwiye wenda bakubata kuki mutatubwiye byose byabaga gute mutatubwiye nagira ngo ndenda no kubahamagara ngo mbabwire agahita asara impamvu nsara nagira ngo ndenda guhamagara nk'umugabo agahita asara umpe nimero za musaza wanjye manze muvugishe akaguhamagara umugabo we agashaka guhamagara ngo umusaza we impamvu niwe waca mu bibazo byose amagara nuko ndi mu nzu ye kandi impamvu ndimo hano narayikubwiye nk'umubyeyi mvugane ni muramukazi wanjye turi bagikemura urumva rero umusaza wawe wasize abana akagenda ntabwo yakemura ibibazo biri hano nonaha ashobora kutabikemura ariko akambwira ati reka nguhete tike uba ugiye mu rugo ubwo se igihe wakoreye bango wafuze ngo waguze inyama ngo wagize gute wabuze tike impamvu ntabyitayeho ni uko nari nkiri hano ntayo yabuze ntabwo yayibuze ntayo yabuze rwose ahubwo we ariko ubwo mu cyaro urahazi ariko umatajya mu cyaro agomba kuba i Kigali hajya yirira inyama yego ahantu wahavuye uri uruhinja bazi ko washatse umugabo mbega ureba ukuntu nanasa nubwo ndi mu bibazo ariko nubwo ndi no kunsebya ngo ndinyarira ngo banjye barinyarira mama ntago ariko bimeze nawe tugendanye no mu nzira nubwo hari iwawe uwatambuka mbere ni
icyambere ni iki ndetse niba mu nzira watambuka niba uri igishongore niba uri umuntu wa danje kuki wemera kuza gusuzuma bibaho umuntu w'igishongore bansase bibaho mu ngo ntago byambaho ntago byambaho uri kumva ntago byambaho umugabo wasa ntiyamutaye kuba nagarutse n'abana banje ariko ngiye kuba yakinyirukana akama n'abana mba narigiriye iwacu cyangwa ajyana gukodesha natase nagubiza nkihambira ahantu batanshaka ariko impamvu ntavuye hano keza namwe murabizi n'abantu badukurikiye barabizi impamvu navuye hano nuko abana banje umugabo yari yabanyime ariko we yabaguhaye yabamaye nanjye mpita mvuganira kwa musaza wanjye harahari none se kutagiye nyine iwanyu kandi wari ubafite impamvu ntari kujyayo ntago ndababwira yuko ntago umva nashwanye na nyine kuki utari kubijyana ngo ubukoreshe ubona amafaranga watuje nkagenda gatangaza arambwiye ngo wowe ngo gutyo umeze ngo aho naca ngo ntanyura oya mbivugiye impamvu wowe uri mu rugo rwawe ntago wakabaye wowe warumye ntago wakabaye warananutse gutyo warumagaye kandi uri iwawe nubwo ndi munsi wawe unanuka sura ngiye sindi bibazo uramahira uje kuntera ibibazo na musaza ntera uramahira se wenda ko duhuriye mu nzu imwe uramahira guhayira yego umuntu amenya inkono ye nta burara ntabwo namubwira ngo ndaburaye nyorera no kumuceri cyangwa n'akawunga byashwanisha abantu uri kumva umuntu ntashobora kugaburira ariko ashaka no guteka irobo y'umuceri kugira ngo abana banjye bataryaho uyu ni umugore ahubwo musaza wanjye yari yaragowe ndateka inusu nakuye he wewe ariko nteka iyo nusu urayikurahe hebera nose kinateka ibyo ndafite nibyo tumenyereye hano biraduhaza mwe niba muje kuza kundusha rero ngo mwiyongereho ariko nta wuhahira hano ni Kigali amagambo yanyu n'ibibazo byanyu nyine uramahira stress wa mubyeyi we ihangana iminsi mikeya ndabanguhaye uburenganzira bwawe